Mutse turashima Yesu uduhaye ubuzima, uduhaye umunsi mwiza. Zinduka dusenge, kanguka dusenge, fungura umunwa usenge, ushimire Imana iguhaye ubuzima. Ikindi turimo turibuka ko Yesu yaje, Emmanuel, Imana turi kumwe. Ngaho reka turirimbe, dushyire Yesu hejuru. Uyu muririmbyi wa mbere, indirimbo ya mbere mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Amen. Uruwera mwami Imana yacu, kare mu gitondo tukuririmbire. Uri umunyembaraga, uri ubutatu, uri n'Imana imwe. Uruwera dorabera bose baguhimbazanya n'abamarayika. Haleluya. Tukuramye mwami wahozeho kera, kandi uriho kandi uzahora. Haleluya. Uruwera kandi ubwiza bwawe buruta uko bwari bw'abacumuye. Nawe wowe wenyine wera urusha bose, ubuntu no gutungana kose. Haleluya. Uruwera mwami Imana yacu, ibyaremwe byose biragusingiza. Uri umunyembaraga, uri umunyebambe, ingoma yawe ntizahanguka. Haleluya. Uruwera, uruwera, uruwera mwami Imana yacu, kare mu gitondo tukuririmbire. Uri umunyembaraga, uri umunyebambe, uri ubutatu, uri n'Imana imwe. Haleluya. Hari igihe uririmba indirimbo wakumva amagambo yayo ukumva uranezerewe. Uruwera mwami, bwira Yesu ukuntu yera, bwira Imana, shyira Yesu hejuru. Imana irera, ni inyembaraga. Ndashima Imana, numva umunezero. Yego, reka dusome ijambo ry'Imana dusengeramo. Riri muri Yohana 9 ibice 6 umurongo wa 7. Niryo jambo tugiye gusengeramo uyu munsi. Dushyire umunsi wacu mu biganza by'Imana. Tuba twashimiye Imana ko yaduhaye umunsi mwiza. Tuba turi gusingiza Imana. Izi ndirimbo tuziririmba tubwira Imana ngo Mana turagusingiza kubw'impano yo kubaho. Kuba twongeye kuvuga n'ubuntu, tukavuga ngo uruwera. Kare mu gitondo tukakuririmbira tugushima. Ujye wakira indirimbo zacu zikubera umubavu guhumurira, tugushyira hejuru. Niwe mwami w'abami. Imana ishimwe, Imana irusheho kwamamara, Yesu yubahwe. Kadusome Yohana 9 ibice 6 umurongo wa 7. Yohana 9 ibice 6 umurongo wa 7 haravuga ngo, amaze kuvuga atyo acira amacandwe hasi, ayatobesha kondo, akamusiga ku maso. Aramubwira ati, genda wiyuhagire mu kidendezi cy'Isilowamu, hasobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira, agaruka ahumutse. Amen. Ariko iki gitondo dushimira Imana iduhaye ubuntu bw'umunsi, iduhaye ubuntu bwo kubaho. Ariko kandi tubwire Data wa twese icyifuzo cy'uyu munsi cyo kubwira Imana ngo Mana mpumura. Mana humura amaso yanjye y'umubiri niba haraho yaraho. Humura amaso yanjye y'umwuka niba haraho yaraho. Humura abarwaye amaso muyasengere. Abarwaye amaso yo mu mwuka, abarwaye amaso yo mu mubiri muyasengere. Ubuhumyi ni umwuka mubi. Ubuhumyi butuma imigisha iduca, ubuhumyi butuma ibintu bidutambuka. Ubuhumyi uzarebe ni urugingo. Amaso ni urugingo rukomeye rw'umumaro cyane. Iyo rutariho cyangwa se iyo rupfuye cyangwa se iyo rugize ikibazo, ni ukuri ni ibintu bikomeye cyane. Ariko turashimira Yesu, uwe mucyo umurikira intambwe zacu. Turashimira Yesu uhumura impumyi zikabona. Reka natwe tumubwire aho twari impumyi aduhumure.
aduhumura iki gitondo, ahumura ibitekerezo byacu bye kugenda bihumye, ahumura amaboko yacu amenya aho agomba gukora, ahumura ibirenge byacu amenya aho bigomba kunyura mu izina rya Yesu. Rega ubuhumyi bwajya henshi maye mu isi y'umwuka ntihuba ku maso gusa, ahubwo dukwiye gukanguka tugakanura tukabona tukagenda tubona. Umwami ashimwe, Yesu ndamushimiye. Haleluya. Uruwera mwami Imana yacu, kare mu gitondo tukuririmbire. Uri umunyambaragu, uri umunyebambe, uri ubutatu, uri n'Imana imwe. Uwera we turi hano, uwera we turagushimiye, uwera uri mwiza, urera Mana, urera Yesu, urera n'agacu ko guhinduka kakurimo. Uwera ngo usize hejuru iki gitondo, uwera ndakuramya ndagusingiza, uwera urashoboye, uwera urakwiriye, uduhaye umunsi, tugiriye neza uwera, uduhagazeho uwera, uduhaye kubaho. Haleluya. Uduhaye igitondo, uduhaye ihumure, uduhaye kongera kugaruka imbere yawe, uduhaye ubuntu bw'iki gitondo, uduhaye burakeye. Ushimwe ko twongeye kubona ubundi buntu bw'umunsi mwami. Uhabwe icyubahiro. Nyemerera uganze uyu munsi, nyemerera utegeke papa, nyemerera ntabari twe, ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro. Nyemerera wa munyembaraga we, wa munyebambe we, mwami mwiza w'amahoro, mu butatu bwera, Imana imwe ishobora byose. Dukureho ubuhumyi, dusengeye amaso yacu. Buri rugingo rwose rugize ijisho turarusengeye, amaso yacu turayasengeye, naveho ubuhumyi mu izina rya Yesu. Amaso yarahumye mu izina rya Yesu, mu mwuka nahumuke. Abatabonaga mu mwuka, mwuka wera dusukire kubona, dukangura amaso yacu nakanguka abone mu izina rya Yesu. Amaso atarebaga neza kabona ibikezi mu mwuka turisengeye. Maso yacu naveho ibikezi, maso yacu naveho ibirorirori, maso yacu naveho umwijima, maso yacu naveho ibihu mu izina rya Yesu. Maso yacu nakire mu mwuka no mu mubiri, maso yacu tuyavuje mu maraso ya Yesu. Maraso Yesu no twogereje mu amaso yacu, maso yacu aho yari yaratokowe, ibitokozi nibivemo, tuminjagiyemo amaraso ya Yesu. Yayandi aminjagirwa, Baheburayo 12:24 avuga ibyiza kurusha ya Beri. Maso yacu nabe mazima, maso yacu natunganwe rwose mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu. Mwami Yesu dukiriza amaso kigitondo, dukureho ubuhumyi, duhumure papa, humura. Ngo maze akivuga cyo acira amacandwe hasi, atobesha kondo, arakamusiga ku maso. Haleluya. Iki gihe Yesu, amaraso ya Yesu natuvure. Turi mu gihe twaduhaye amaraso yawe, amaraso y'igiciro cyinshi, amaraso ahumura. Amaraso yawe naduhumure, ukarahumura. Amaraso yawe natuvaneho ubuhumyi, amaraso yawe naduhumure mu mwuka, amaraso yawe natuvaneho indwara zifata amaso. Amaso yacu naharindwe, amaso yacu nakomezwe. Abari bariho umwuka w'ubuhumyi mu busaza, mu rugero rwawe rw'ubuzima, byose nibituveho, nibive mu buzima bwacu. Turisenge iki gitondo, mwuka wera w'Imana, cagagura ingoyi z'ubuhumyi, cagagura ibitero by'ubuhumyi, cagagure mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Kintu cyose cyari cyaratatse amaso yacu y'umwuka nahumuke, mu mubiri duhumuke, bitekerezo byacu bihumuke, bye kujyaho umwuka w'ubuhumyi. Mwuka w'ubuhumyi aho waruri nuvemo mu izina rya Yesu. Maboko yacu aho yarahumye agakaba hatariho, agakora hatariho. Mwami, imitima yacu aho yari ihumye, gatekereza bike cyangwa se gatekereza ibitari byo, mu izina rya Yesu. Ibirenge byacu aho byari bihumye, mu izina rya Yesu bihumuke, bimenye aho bijya,
bimenya aho bikandagira, twikuyeho ubuhumyi bw'ubwoko bwose, twikuyeho ubuhumyi muri domene zitandukanye, twikuyeho ubuhumyi, wa mwuka w'ubuhumyi, umuriro w'umwuka wera ugutwike, umirwe n'umwuka wera w'umuriro mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, ndagushimiye Mana, singizwa none n'iteka ryose. Karo ukiza ubuhumyi, karo uduhumuye, karo utugiriye neza uyu munsi ukaduhumura. Haleluya, maraso ya Yesu niho twuhagiye. Iyi mpumyi wayibwiye kujya kwiyuhagira mu kidendezi Silowamu, ariko tuge twiyuhagiye mu maraso yawe, mu kidendezi cy'amaraso yawe niho twinitsemo amaso yacu, niho twinitsemo amaso yacu y'umwuka, niho twinitsemo amaso yacu y'umubiri. Mu izina rya Yesu uturindira amaso, uturayaproteje mu maraso yawe. Indwara zafataga amaso, indwara zagendaga mu maso, indwara Satani yasize mu nzira zacu mu rugendo rw'ubuzima ngo tuzarwa amaso byose biveho mu izina rya Yesu. Byashaka kudufata ngo bidufatira amaso nibiyarekure burundu burundu hereye uyu munsi kugeza Yesu agarutse. Twakiriye amaso mazima, twakiriye kureba neza, twakiriye kubona, twakiriye guhumuka mu mwuka no mu mubiri. Asante Papa, amen. Amen. Shalom shalom. Umunsi mwiza, icyumweru cyiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.